Si uko uyu muhungu bariyo badi ese nk'uko manga ndi kumushaka. Yewe yewe, hano mwiriwe. Umva nkubwire wa mugabo we. Ibintu byo gukomanga urugi rwanjye ushaka kumenera ibirahure ntabwo ari byo. Oya nyine, papa wanjye ni ubufasha Gusa nashaka. kubijegeje ubu kubijegeje. Oya nyine bibaho, hari ubufasha nashaka kwaka, niyo mpamvu. Kirahenda. Umva papa wanjye, oya nyine. Ubu ngubu ukigura mwana ubusungure. Oya nyine. Ukizwa n'icyo ubundi. Twumvikane tworane, nta akantu ndi gushaka kwaka, hari ubufasha ndi gushaka ubundi kugusaba nyine, wumva papa? Ugenzwa n'iki? Mbwira. Ushaka kuntiza kuri cya cyangwe cyawe. Cyangwe? Eh, cya cyangwe cyawe. Cyanjye? Cya cyangwe cyawe. Cyangwa cyanjye ngo nicyo ukeneye? Eh, Ugiye? Umva, hari umujama tugiye guhura w'iniga nyine, ubwo nyine dushaka ko nyine tugenda, nanjye ntabwo natwitse pe. Ukeneye icyangwe? Eh, sa nk'undemera. Cyangwa nawe ucyambara sha? Oya, ni igihe tu, sa nk'undemera amazi. Ngutema. Eh. Katinzera, ah, umunsi ndagenda nahatwitse, aba nahatwitse tu, eh, aha nahatwitse tu, ah, katinze badisiye, katinzera. Iki cyangwe rero, urabanza rero kuri iki. Eh, aka ngaka. Cyitegereze neza. Eh bro, ni poro yatangiye. Nayo iruzuye, uri umuzigo. Ase ubundi uba wahahiye we? Naretse kurya injanga kubera izi ngizi we, izi ndazihawe kimwe cyo kitagwa hasi sha. Inkovu cyangwa ntubizi se? Eh. Biba bigoye imesa nyine, n'icyo urakibona. Umva, ni iminota 30 yo gusa, ntugire ikibazo. N'iki cyangwa ukitabukana hari ahantu ngiye kugisimbukana nyine. Eh, nyine ntago nanjye natinda yo tu. Kandi Dusubire ugarutse. Eh, merci merci umusaza, merci. Umusaza, bimeze bite? Muhungu, bimeze ute? Nari nzi ko we nta gahunda ufite, ubu nari nzi ko tutahurira. Umva. Njyewe mwana nafuze yayanze no kuma. Isha. Nakunyize. Se ndakubona ariko. Ndabona ibyangwe sha, sinzi ahantu Eh, amafaranga mari. usigaye barayishe. Eh, hari ahantu gutya bireke mari nahejeje. Eh, byatangiye. Asha. Ni ukujya Dubai bro. Eh, Ati se sha. ati se, eh, sha nagakutumije Dubai. Inkweto sha. Ni Buraya, ni Burayi mari. Ni nirasha. Kuba inshuti n'abana b'abakene ntabwo. Ni Burayi. Umva moyi, ni uguheba mari. Umva se ntuba washonnye mari. Wahebye pe. Ibyatanje aho gusiga ubona ngo gute. Weho. Njye nsigaye naragoswe mwana. Oya, wewe wibigira, oya. Gahunda ahubwo dupanze gute se nyine tujye tukabona. Ese. Sitemu kapo. Sawa muhungu. Twavuganye ngo iki sha? Eh, harya umusaza ati twavuganye. Ubaye ryari? Nyine iminota 30 nyine hari uburyo ki byarenzeho None kirangiye byarenzeho. utanzaniye Umuhungu umuzigo muraziranye? wanjye. Nyine uwo muhungu. Uyu mujama ntazaba umujura, ariko umuhungu si umurara sha. Nyine umuhungu nako umujama nyine. Are you running? Why are you running? Umutepe ashobora kuba It is small people. Nako nyine utuntu yafashe. Ni umujura gute? Uyu mugabo ni mubi cyane, umugabo namuhaye cyangwa tuvugana ko akinzanira nyuma y'iminota 30, none dore nakimuhaye saa 10, none dore saa 1 zirageze. Noneho imyenda yambaye bivuze ko ari iyawe. Kandi Uramasha cyangwa ugakenera nacyo. Birakomeye kandi wigendereze. Uramasha. Nyamara Ntabwo nzajya mbagurira ibyango njyewe. Ayo nyamara Cyangwa papa wanjye. kirampenda. Oya, nyamara papa wanjye, oya, papa wanjye, nyamara kuyisigira. Oya, ni izina ry'Imana. Oya, bari kuyisigira. Nuko Uramasha cyangwa cyanjye njyewe. Nyamara Izi nkweto wonyine uri kugenderaho uzi ko nayikoreye imyaka. Nyine nta kundi, nta kundi nyine, nta kundi umusaza. Mpa n'amafaranga agira vuba vuba. Nta kundi umusaza. Iminota warengejeho ugomba kuyishyura. Ese umusaza, basi wasigiye n'agapira, basi. Amafaranga. Basi wasi. Ah.